Yes, twongeye kubasuhuza mwe mudukurikiye kuri channel yacu yakurikira TV. Tukomeje kubifuriza umwaka mushya muhire na noheri nziza dore ko harabura umunsi umwe kugira ngo umwaka turangize. Turi kumwe n'umusore wanyu murimo murabona imbere ya kamera. Ntagara twibwira yatangira twibwira. Ya nitwa Mutsinzi abanshi banze kuri Vic. Vic. Vic iyo zina ryo ryaje ritenore. Mutsinzi se. Vic ni ryo Mutsinzi. Kuko Vic ni Victor. Yeah, bano rero Mutsinzi bagendaga barihundura ababyeyi banjye bakarishya mu Cyongereza nisanga nabaye Victor. Tugusanze muri studio uri muracuranga uri umu producer tunganya uburyo bw'amajwi n'amashusho cyangwa n'amajwi. Ya ndi producer producer bikora nk'umwuga tunganya amajwi. Yego. Yes. Murabona ko turi kumwe n'umu producer abantu mujya mukenera kumva indirimbo ki ari indirimbo wabaratunganyije se ziri hanze abantu bahita bavuga ati Mutsinzi yakoze zirari nyinshi cyane zirari nyinshi ya zirimo no gukinwa ku ma radio zirari abantu bese bibaza ngo uri muntu ki Mutsinzi ni muntu ki muri iki gihe cyangwa n'ahandi hose ari ahantu umuntu yibaza ngo Mutsinzi ni muntu ki ndumuntu uri hambo nicyo cyambere ndumu Kristo producer ariko bitatwara ngo bikure mu Kristo ndumu Kristo Christ born again hanyuma ndumu musore w'imyaka itari myinshi kandi ntabe mike w'ingaragu ariko utagaragurika utarashaka hanyuma unabitegura vuba nubwo atari cyane mbese ndagenda ngucangamo filozofi. Yes, urabona turi mu bihe byitoroshye bya coronavirus ibintu byafashe intera urabona ko n'abarwayi barushaho kugenda biyongera. Ase muri ubu buzima ubayeho gute nk'aba producer wundi ubuzima noneho mumeze mute abantu mutungwa no kuba mwakaraga iyi nyiri gito hano hantu mukakoraho ngira ngo ifaranga rize cyangwa ntago ari cyo kigutunze gusa. Oya ntago ari cyo kigutunze gusa ibi mbikora nka ambition ntago ari ibintu nkora ngo mbone amafaranga ni ibintu nkora kubera ko mbikunze urabizi hariho umuntu ubyina kinyarwanda agira ngo abone amafaranga hari abaturirimbye ba kinyarwanda bakora ngo abone amafaranga hari abantu bakora ibintu byinshi cyane kubera kurikira amafaranga ariko music ni passion yanjye it's my hobby mbikora mbikunze ntago bitegerezamo ikiguzi runaka nubwo nabyo yaje nayo tutayanga iyaje nayo ntago bayanga ase nka producer bonda abantu benshi bajya bibaza se umuziki wundi uremetse gute abantu natwe numva beat numva utuntu uwo muziki uburemetse gute uri gukora nk'indirimbo nkawo ubundi baravuga ngo muzike no ruvangitiranye rw'amajwi agiye atandukanye avangwa agakorwa neza kugira ngo yinjire mu gutwa rya hero gutwe niyo muzike rero bisaba creativity bisaba kuba innovative bisaba kubiha umwanya no kubikunda hanyuma ukaba wakora ikintu kizima. Ubushize twigeze kukubona muri ministeri y'abaririmbyi turanagusaba uturirimberaho kandi ntabwo ndi buve hano hantu utabikozeho nabo ndabizi kujya ubibasha ministeri iraho rwose. Ya ministeri iraho turakora umurimo w'Imana ndi umuririmbyi muri ministry nkaba umunyamasengesho abavugabutumwa uburyo bwose Imana impamagaye gukoramo mbikoresha neza. Ya rero ministeri iraho turi amahoro nubwo ba coronavirus iduhagaritse nawe urabibona ihagaritse ibikorwa byinshi ariko ntabwo kuva yaraduhagaritse tudakora ihagaritse imitima. Oya ya passion muri twebwira cyahari. Yeah. Ari n'ishuri mujya mugerageza guhuramo mukabasha cyangwa muvuganira ku mbuga nkoranyambaga. Ntabwo byemewe guhura cyo kura ku mbuga nkoranyambaga. Zo turahura kenshi tuba tuganira. Reka twiganire ku buzima bwawe busanzwe nkawe. Tubwiye ngo uri umunyamasengesho, uri umuririmbyi, uri producer n'ubuzima busanzwe se nkawe iyo uri mu rugo utabonye umwe utagiye kuri ntuza uri muduki nkawe nka Mutsinzi. Ubundi ngende umuntu ukunda kureba movie kandi ngakunda sport.
Sport. Kabisa. Sport muri sport ukora kandi ukunda cyane ni iyi. Undi nkunda kwiruka. Ariko umwanya wabibanye muke kubera kuba bize. Maze igihe kinini ntabikora ariko urumva kwezi niba kugiye kuzura ntirutse. Byanga bikunda ashizamo igihe. None ni ibi ngibi gusuhuriramo cyangwa niyo ministeri gusa ubarizwamo uri ya disciples ngira ngo disciples disciple makers ni ministry dukora mu murimo w'Imana kuramya no guhimbaza ariko kuva mu mwaka wa 2012 tariki 28 ubwo nakiraga gakiza passion yanjye mpamagaro wanjye ntago ari ukubwiriza cyane gusa ahubwo numvaga nshaka gufasha ababaye najyaga nyura ku muntu babaye waraye ku muhanda ya nkumva mugiriye muwe udatinze cyane ejo bundi nibwo nabonaga status zawe nkabona arahandi hantu mwamba widupira turiho abantu nibyo bikorwa nabyo muri mu murakora muri mesa ya ni ministry yitwa World Upside Down International Ministry ugiye kuri Facebook wasangaho Instagram ushatse wajya ukandika 350 ya ni 350 akarongo Jovic then akarongo pro ikaze nyuma iyo ni Instagram name yanjye then noneho ushobora gukurebaho ibyo bikorwa byose dukora muri ministere turi kugusa uguraza komereza link yawe urayimereza na yange ngimba kurikirana cyane ndumva ibyo bintu kubyandikura ari nabantu aho ngo batarebuze kugira subiremo neza ni 350 akanyerezo Jovic akanyerezo pro ubundi rahita ubona byose bifuza murahita mubakurikirana namwe bagira ibikorwa by'urukundo turimo turagana ku musozo dore ko n'igihe cyatugendanye wa mugani kandi koko burya amasaha niyo ya mbere asigaye abanga macyane muri iyi minsi tugana ku musozo wa abantu wifuriza imyaka mushyashya mugerageza kubana nabo ya mbere yuko nifuriza abantu umwaka mushya reka mbabwire ngo twirinde corona coronavirus iriho iri ryo ni ndwara yica tuyirinde dukaraba n'amazi meza n'isabune dukoresha sanitizers buryo bwose batugeneye bwo kugira ngo twirinde hanyuma ikindi mbabwira ngo turangize umwaka turinda polisi yacu nanone ibuzazane n'ibindi bintu bimeze gutya ahubwo twimakaza umuco wo gutahakare batubwiye ngo dutahakare tubikore tubikunze kubera ko n'ubuzima bwacu barengera hanyuma nago nagenda nanone ntababwiye ngo nyuma y'ibyo byose hariyo ni imana hariyo ni imana hariyo ni imana nubwo bikomeye nubwo biruhije nubwo bigoye ariko ngo igihe cy'intware kirarangiye hasigaye cy'intwarane aho kuva ngo kugiye cya Yohana umubatiza kugereza amagingaye abajya mu bwami bw'Imana barubyishamo bitugo hirimbana shyiramo imbaraga zawe ukora ibishoboka byose kugira ngo urebe ko hari umuntu runaka wazana kuri Yesu kugira ngo bizakugire umumaro mu bwami bw'Imana ya rero umwaka mushya muhire uzaba biri umwaka mwiza muzaburye ntuzabarye uzaba umwaka w'amahoro ntuzababere nka 2020 kuri bamwe ahubwo uzababere wabaye umwaka muremure hari ibyo bitunga ijoro rirerire ya rero uyu mwaka kuri bamwe wabaye mwiza nubwo wabaye mubi kuri bamwe kandi bikaba benshi ariko hari nabo wabereye mwiza ya rero kuba wabereye mwiza ni byiza ndabifuriza kongera kurushaho kubona umwaka mwiza muri 2021 hanyuma nabo wabereye mubi ntamwe mwihangane ariko mu 2021 uzaba ari umwaka w'amatano w'ubuki tubona u Rwanda rwacu rwongera gusurwa utemberwa n'abanyamahanga barutangarira ya tubona ibyiza byinshi cyane mu gihugu reka tugushimire abantu mwari mudukurikiye kuri kamera za kurikira TV uyu muratangira kumubona anatwigisha ijambo ry'Imana uzabitwemerera bagitambuka aho tubwira ijambo ry'Imana abantu bashobora guhinduka nabo ibibazo rwose ndabyemeye arabyemeye kumugaragara reka ducurangire noneho ka kantu gato yari yatubwiye nari namusabye kugira ngo aducurangire nka producer wacu Nubwo amagambo yanjye ataba menshi Shimwa mana kuko ndamahoro
mutima wanjye imbazi yo mana unezerwe kuko n'amahoro mutima wanjye imbazi yo mana unezerwe kuko n'amahoro mutima wanjye imbazi yo mana unezerwe kuko n'amahoro n'ubw'amagambo n'ubw'amagambo yanjye ataba menshi shina mana kuko n'amahoro mutima wanjye Mazio mana unezerwe kuko n'amahoro urabona ko bizaryoha cyane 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 urumva ko uzajya utwigisha ijambo ry'Imana unaririmbe present worship ibanze mbere yo kugiye kwigisha ijambo ry'Imana cyane kandi tubabikwemera kuri channel yacu yakurikira TV kubana nawe no umugisha nibyo munezero kandi koko turabizi ko ibyo bintu bishoboye akandi kamwe gusa okay numugisha ukomeye kumenya Yesu Yes, turabashimiye cyane mwe mwari mudukurikiye kuri channel yacu yakurikira TV uyu ni Mutsinzi umuproducer umuyobozi cyane muri kenshi cyane njyewe aranyubatse cyane muri njyewe kandi ari byinshi abantu bazakwigeraho ari byinshi abantu tugenda tutoragura ku bandi kandi tukagenda bitugirira umumaro so kubitora ukundi mivuze ni ukugenda ubona ikintu kiguhindura muri wowe kandi ijambo tubwiye kuri channel yacu yakurikira TV byo uyu mwaka ni nk'impanuro duhaye n'abantu urayiduhaye bantu mudukurikira kuri channel yakurikira TV impanuro ya Mutsinzi ibabere impamba ya 2021 kandi ngomeje kubifuriza umwaka mushya muhire tutangire neza twumva ijambo ry'Imana dusura abaririmbyi mukomeza no kudukurikira cyane kuri channel yakurikira TV ukora subscribe like share and comment Mutsinzi azaba ari kamera yakurikira TV nayo izajya imukurikirana murakoze cyane My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes. Says yes to your will.